Premier Sankala once again. Atagira utikwa nyuma ya Chris Easy na keeper. Bakubwira ngo ba sorry. Dotanya black side. Thomas. Keeper. Arachari Sankala the Premier umva. Atagira utikwa. You miss once, you miss out. So Thomas. Shaka kwifata nk'umwana wa mama. Shaka kwifata nk'umwana wa mama. Ibusane zanje nawe turasa. Shikia. Kamena nikumba nenga gusa. Ikwatinga nguri kukina cinema. Shaka kuba sobra. Tuchezu ni showtime. Ida shize sina. Right. Stakube soba. Black site nije kujamo. Sita yijimye kubera iki filime yisweko. Warabonye fauda. Thomas this. Don't say. Chris Easy. Right. Okay. Sini. Soba. Sankala. Back in the system. Nakubge we run the show the Rawi. Down feet to no monsino gutarama. Sindi ugite kubijanye n'amasa. Yebaba we. Manajaye n'umunda we. Unongunda. Yebaba we. Senajaye wanyanze we. Unajaye wanyanze. Wingora. Kuna mubizango. Kwekera mbizangora. Zakudigidandi. Right. Zakudigidandi. Right. Wingora. Singomga. Sanje ziru shiza Jackie Chan. Seta chose chiranguru. Easy boy. Sinchaka kuwa soba. Showtime. Kita vibe. Kwaji, let's go. Right. That's away. Soba. Premier. Ja. Check it. I'll lead one. Just check. Igisubizo ku buzima bwacu cyabonetse. Ivuriro inshuti y'ubuzima ku bagabo barangiza vuba bikabije ubushake mu gihe cyo gutera kabari dakini wowe ubwirwa mu gihe cyo gutera kabariro igisubizo ni kimwe n'ivuriro inshuti y'ubuzima abagore batagira amavangingo abatagira ubushake abagore batarangiza bose barakira kandi burundu n'ivuriro inshuti y'ubuzima muri iri vuriro kandi turaguha igisubizo kirambye ku bantu bikinishije ndetse ugatandukana burundu n'ingaruka zabyo tubavura kandi infection zifata mu myanya y'ibanga ku bagabo n'abagore hari ubuvuzi bwa aromatherapy ifasha abarwayi umutwe udakira n'indwara z'ubuhumekero tukagira kandi sauna na massage ifasha abarwayi imitsi na rubagimpande kuri wowe kandi wazonzwe na amibe indwara z'inyama zo mu nda mwese mutugane tubafashe ku bagore bafite ikibazo cyo kuva ntibakame turabafasha mugakira burundu tubavura kandi amarozi y'ubwoko bwose yaba amategano amatamikano amahuherano n'ayandi ufite ikibazo cyo mu myororokere ubuhumekero inyama zo mu nda imitsi uruhu
n'izindi ndwara igisubizo ni kimwe. Mivuriro inshuti y'ubuzima. Mivuriro inshuti y'ubuzima tubavura twifashishije ibimera. Ku bari mu ntara dushobora kubagezaho imiti mu buryo bwizewe. Duhamagare kuri telefone 0788450245. Ushobora no kutwandikira kuri WhatsApp kuri iyi nimero. Waduhamagara kandi kuri 07 Kigali Universal Language School, ishuri rya mbere mu kwigisha indimi. Twigisha Icyongereza, Igifaransa, Igishinwa, Igihinde, Igiportuge, Igiswahili n'izindi. Wari uzi yuko imyaka yose waba ufite ushobora kwiga indimi kandi mu gihe gito? Birashoboka hamwe na Kigali Universal Language School. Ese urashaka kujya muri Amerika, i Burayi n'ahandi? Muri Kigali Universal Language School turagufasha kubona certificate zitandukanye zirimo TOEFL, IELTS, Duolingo, DELF na TEF. Twegere kandi tuguha amahugurwa ku bijyanye na public speaking na interview performance. Akarusho kacu dufite abarimu b'abahanga bakwigisha indimi ku rwego mpuzamahanga. Twigisha kandi amategeko y'umuhanda yaba mu Cyongereza no mu Gifaransa ku batumva neza Ikinyarwanda, kandi ukora rimwe gusa ugahita utsinda. Niba kandi ushaka kwiga porogaramu zitandukanye za mudasobwa, karibu muri Kigali Universal Language School tugufashe. Dusanga aho dukorera mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Shike muri etaje ya mbere mu muryango E046A. Ushobora kuduhamagara kuri telefone 0783534993 no kuri 0787223840. Hitamo kwiga neza hamwe na Kigali Universal Language School. Sankara premier dutangire yiswe Black Side. Hatagira utekwa ku filime yiswe ko Promise This. Vertical Entertainment abana abandi zateguye neza cyane. Tangira kuno mwe nasagenze ubwo yamfashaga. But being Gusa kuba I have people who are better suited for this job. wa mudamu niba unye mwipereza mutangira kumenya abishe umugabo ni bande. Hari abantu bashoboye akazi. Ntubyivangemo cyane. You aren't considering your personal connection to this incident. Wowe ntabwo uramenya uhuriye n'iki kibazo. This is not like your other postings. Ntabwo ari nk'akandi kazi kose gasanzwe. These people are dangerous. Abantu ushaka guhangana nabo bateye kiriya gisasu ni abantu babi cyane. We built this place to fight terror with terror. Twubatse hano hantu muri CIA kugira ngo turwanye iterabwoba, ariko dukoresheje iterabwoba. Muri make CIA kugira ngo ihangane n'ibyihebe nabo bagomba kubanza bakiheba. We do things that no one will ever know about. Dukora ibintu mu buryo butanazwi. But burying yourself out there Ukora iperereza ariko ibintu ntubyivangemo. in the desert chasing ghosts, Usanga umuntu ugiye kwishingura mu butayu urimo urashaka abazimu. it is not going to change what happened. Ibyo kujya gushaka abarabu bishe umugabo wawe ntacyo biri buhindure. I need to be the one asking the questions. Ni ugomba kubabaza. I need to be looking them in the eye with Ndashaka kubareba mu maso. thank you. Whose source was Usibye ko mutumaga yitwaga Hatchet. Nawe yarari muri Istanbul. Sasa haturutse ni muri Istanbul aho umugore wa umugabo wa Abi Along with the prisoner. No video, no recording. Are you kidding me? umva uriya musirikare amaranye iminota 45 Captain Palau asabye iminota 40 ari kumwe n'imbohe kandi ngo nta muntu muri coding. Ibyo bintu urabyumva miki? Iyo minota yose hafi igice cy'isaha kirenga ari kumwe n'imbohe nta record bafata baravuga niki? Minutes alone with the prisoner. No video, no recording. Are you kidding me? Uri muri ambesha cyangwa? Told him no, right? Iyo mubwira se hoye Written order from Langley. My hands are tied. yambwiye yuko muri Amerika no Reka tubasuhuze mwese abadukurikiye hirya no hino nk'uko mudukunda. Ndabizi neza abari hano mu gihugu cy'u Rwanda, amajyepfo, amajyaruguru, ibirasirazuba ndetse n'iburengerazuba, ntibagiwe abo mu mujyi wa Kigali ndetse n'abo hirya muri diaspora. Mwese reka mabwire ngo Jambo. So ahangaha rero nkuko mumbona ntago ndi nyine ndi kumwe n'undi muntu muraza kureba mu kanya. Tugiye kuvuga ku bintu bijyanye n'uburyo umuntu ashobora kwiteza imbere akoresheje ibintu afite iruhande rwe. Ese ni gute wakwiteza imbere ukoresheje ibintu ufite iruhande rwawe? Ese urukona ari iki ufite we aho ngaho? Reba, tekereza mu bintu byose bikuzengurutse muri environment, ni gute ushobora kwiteza imbere. Turaza kuvuga mu buryo bugenda butandukanye. So ahangaha reka duhe ikaze umusore hano TJP. Ndatekereza abantu burimo barakubona neza kuri micro za Empire TV Rwanda, urakaza neza. So reka dutangire wibwira abadutize amatwi ndetse n'abadukurikiye live kuri televiziyo.
Murakoze kunyakira kuri YouTube channel yanyu cyangwa se kuri televiziyo yanyu. Nitwa TJP. TJP abatakuzi uri muntu ki? Jewe nsanzwe ndi social media manager ariko nkora ama web n'ibintu bijyanye na graphic design, nibyo bintu nsanzwe nzwimo cyane, ariko hari n'ibindi byinshi cyane nkora byinshi cyane muzajya mugenda mumenya. So uyu munsi rero dufite topic ivuga ngo ni gute nakwiteza imbere nkurikije cyangwa se ngendeye ku bintu binkikije impande yanjye. Ese urabyumva uti ni gute umuntu yakwiteza imbere agendeye ku bintu bimukikije? Uburyo umuntu ashobora kwiteza imbere agendeye ku bintu bimukikije ni bwinshi cyane, kuko nk'urugero nk'ubu mfite nka phone nayo ubwayo ishobora kuba yaguteza wakiteza imbere ukoresheje iyo phone ufite. Ni ibintu byinshi cyane umuntu aba ashobora gukoresha bitewe n'ibikuri iruhande. Ukoze hasi unyibutse ibibaye arambye ngo umuntu ashobora kwiteza imbere akoresheje telefone. Ese wakwiteza imbere hari uguhamagara gusa cyangwa ari no guhamagarwa? Watubwira neza. Ni uburyo bwinshi ushobora kwiteza imbere ukoresheje telefone yawe. Hari ukuba uretse kuba uhamagara bamwe bakakwitaba ukabitaba, ni uburyo bwinshi bugiye butandukanye. Ku bwa mbere hari ukuba winjiza amafaranga ukoresheje nk'ama social media, kandi muri social media akenshi ukoresha telefone, biba byoroshye cyane. Hari ibyo bita dropshipping, nabyo bisaba kuba wakoresha telefone. Hari freelancing nyirango ibintu byinshi bikorerwa online cyangwa se bikorwa ukoresheje internet. Urimo urakoresha amagambo ari tekinike cyane, ndabiza abantu badukurikiye bose ntago bahita byumva. Nagira ngo ugerageze kuvuga ku buryo wa muntu uri hirya no hino udukurikiye wese yabasha kumenya ese ni ibiki bigenda bite, ayo magambo ntayahe. Turacyari kuri topic ivuga ngo ni gute nakwiteza imbere ngendeye ku bintu binkikije. Wari utanze urugero uburyo umuntu yakwiteza imbere akoresheje telefone, mobile telephone cyangwa telefone igendanwa. So tugira ubwoko bubiri bw'amatelefone cyane cyane hano mu Rwanda. Tugira icyo bamwe bakunda guhita ngo ni gatushi cyangwa se ngo agatelefone gatoya, tukajya n'ibita smartphone. Nagira ngo ubwo nkurikije ibyo tubwiraga ni kuri smartphone. So ubwo wadusobanura neza ni gute waba ufite smartphone ukabasha kwiteza imbere kwikura mu bukene? Okay, uburyo ushobora gukoresha smartphone kugira ngo wikure mu bukene nkuko nababwiye freelancing. Nyango freelancing aba freelancers abenshi ni babantu usanga abafite ibintu akora ariko akenshi akunze gukorera online. Urugero hari usanga ari graphic designer, hari usanga ari web developer, hari usanga ariko akitwa freelancer. Rero uburyo ushobora kuba wakuramo amafaranga muri freelancing akenshi hari ama application bantu bakoresha muri freelancing. Nk'urugero hari yitwa Upwork, hari nitwa Freelancer, hari yitwa Fiverr. Ni ama application cyangwa se ama web menshi cyane afasha abantu kuba bakora amafaranga online bitewe n'impano ufite. Ushobora kuba uri graphic designer, ushobora kuba uri filmmaker, uri web developer. Izo applications ziragufasha cyane kuko undi izo applications zifatwa nkaho ari isoko murabizi. Haza umukiriya akaza guhura n'umuguzi cyangwa se umugurisha, sinzi ko namwita umugurisha cyangwa se umusela, reka tubivuge muri ubwo buryo. Buy and seller, umubaya ahura n'umusela bagakorera kuri izo application bitewe na service umubaya ashaka cyangwa se service umusela arimo gutanga muri ubwo buryo. Ndagira ngo dusobanure neza dukoresheje aya ma smartphone, niba ari mobile app cyangwa se application. Kuno umuntu agira WhatsApp, umuntu akagira Facebook, umuntu akagira Instagram, umuntu akagira TikTok. Ndagira ngo udusobanure neza ese ni gute umuntu udukurikiye, umuntu ufite telephone smartphone yabasha gukora mbe nibyo akabasha kubona amafaranga. Ndabyumva uri kumbaza ku bintu bijyanye n'ama social media. Ku bintu bijyanye n'ama social media nibyo uri kumbazaho cyane. Okay, reka tujye ku ma social media. Tuvuge nimba ari nka hari uburyo ushobora gukora amafaranga kuri Instagram, hari uburyo wakoresha WhatsApp ugakora amafaranga, hari uburyo wakoresha YouTube ugakuramo amafaranga, hari uburyo wakoresha Twitter. Izi social media zose z'uburi kubona
urabizi hari abantu benshi bazikoresha ari nko kwishimisha batazi impamvu bazikoresha, cyangwa se akavuga ati ndakoresha Instagram kugira ngo following umuntu, nimba ari umuhanzi nkunda njye mu followinga, no kuba bigiye bimeze. Ugiye kutubwira kamwe kuri kamwe, reka tubashe guhitamo nk'izo abantu bakunda gukoresha cyane cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Dufite iyo bita Instagram, tukagira WhatsApp, tukagira YouTube, tukagira na TikTok. Ugiye kudusobanura kamwe kuri kamwe, ese ni gute umuntu ashobora kwinjiza amafaranga akoresheje izo mbuga nkoranyambaga? Ese byagenda bite, bikora bite? Ese bikora bite? Abadukurikiye bikora bite? Reka tubwire. Reka dutangire kuri YouTube. Kuri YouTube kugira ngo utangire gukora amafaranga bisaba kuba channel yawe cyangwa se YouTube channel yawe iri monetize. Kugira ngo monetize murabizi hasabwa aba subscribers 1000 ndetse n'amasaha 4000, ubundi ukemerwa kuba waka applying. Ese buri muntu wese yemerewe kuba yagira YouTube channel? Buri muntu wese yemerewe kuba yagiye YouTube channel, apfa kuba afite content, nta kindi kintu cyo gisabwa. Kuri YouTube no kuba gusa ufite content, nta kindi content yo gushyiraho. Hari abantu benshi badukurikiye batazi ijambo content. Ese content ni iki? Content ni ibintu bugomba ni ibintu. Okay, reka mbahe nk'urugero. Umuhanzi murabizi yuko aba afite indirimbo zo agomba gushyira kuri YouTube. Ubwo content ye ni izo ndirimbo, ubundi izo ndirimbo ashyizeho ubwo tubyita yuko ari content ye. Noneho iyo haje n'undi muntu nawe akaba ashaka kujya ashyira kuri YouTube ibintu byo guteka, nimba agiye mu guteka content ye no guteka. Ngira ngo content muri kumva icyari cyo. Content ni ibyo bintu umuntu ya uploadinze ariko we byitwa content ari uko ari byo binakomeje. Nimba ari uguteka no guteka, content ye no guteka. Nimba ari bamwe babyita niche cyangwa se sub niche, ni umuntu ashobora kuvuga ngo agiye guteka, agiye kujya yigisha guteka kuri YouTube, ariko mu kwigisha guteka akavuga ngo noneho mu guteka ngiye nzajya nigisha guteka ibintu bijyanye n'imboga, cyangwa se agatavuga ati ngiye kwigisha guteka ibintu bijyanye n'inyama gusa. Ubwo byo ngibyo tubyita, iyo tugeze muri ibyo tubyita sub niche cyangwa se sub content, tukabyita sub content. Nyango birimo birumvikana. Content ni bya bintu umuntu ya uploading aho yahisemo akavuga ati nzajya nshyiraho ibi, bikagenda mu murongo umwe. Ushobora no gusanga umuntu nta content agira. Iyo bavuze ngo umuntu nta content agira rero, uyu munsi ashyizeho video yo guteka, ejo ashyizeho video ari gukora siporo, ejo ashyizeho video ijyanye n'amakuru, bibo umuntu bivuze ko nta content agira, kuko nta kintu yigeze avuga ngo agiye gukomeza gikore cyose, agikomeza. Ese gushaka kutubwira ko abantu ba uploadinga ibintu bigenda bitandukanye batagira content iri unique, cyangwa se ikintu kimwe bakomeza bashiraho bijya gusa biri simira, ubu ngubu ntabwo YouTube yamuhemba? YouTube yamuhemba ariko ntago yafite audience. Uyu munsi nimba ufite aba audience bashaka kureba filme, ejo hakaza abandi audience bashaka kureba ibyo guteka, ejo hakaza abandi audience bashaka kureba umupira match. Ndakeka aba audience nimamara kubona ko ufite akavuyo muri content yawe cyangwa se kuri YouTube channel yawe, bazakureka bakwihorere. Ndatekereza abantu badukurikiye mwumvishe neza content icyari cyo, no kuba niba ufite ikintu kimwe cyangwa se bijya gusa ukunda gushira kuri YouTube channel yawe ukauploadinga kimwe, kugira ngo nibura naba abantu bagukurikira buri munsi bazakomeza bagenda bareba bya bintu, kuko abantu bakunda ibintu bigenda bitandukanye. Bahitemo kimwe, no ushaka kuvuga umupira, ukine kuri umupira wese ajye aza kuri YouTube channel yawe. So ugiye kutubwira neza ni gute umuntu yakwinjiza amafaranga kuri YouTube. Ese bisaba iki? Hano hanze tuza abantu benshi bakomeza kugenda, reka mushiki n'ikinyarwanda, basabiriza ngo wampaye sub ngo like na comment. Ese byo babikora bate? Kuki babisaba? Okay, impamvu bari kuvuga ati wampaye sub, buretse ko bo bari kugira ngo bageze ubundi aba subscribers bakeneye kugira ngo ba applying, kugira ngo channel yabo ibe yakemererwa kuba yahabwa monetize. Ariko ubundi ngira ngo mwamaze kubona ko no muntu ufite aba subscribers 100,000 abari kuvuga ati mukore subscribe, n'undi muntu ugize aba subscribers na miliyoni nawe ari kuvuga ati mukore subscribe, kandi channel yaramaze kuba monetize byararangiye. Ubundi aba subscribers murabizi yuko bese ni nk'abakiriya wowe ufite, ni bifata nkaho ari abakiriya.
urabizi nimba ucuruza nk'imyenda umuntu akaza kugura imyenda yawe ugasigarana nimero ye, ushobora kuzongera ukamamara ukamubwira ati haje indi myenda mishyashya bigashoboka. Cyangwa se nimba umuntu ari umukiriya wawe ugasigarana nimero yewe ya WhatsApp akajya areba status zawe azamenya ko hari indi myenda wazanye. Rero no kuri YouTube ni nkako bimeze. Nimba umuntu yarakoze subscribe ugaka-uploadingaho video ahita abona yuko wa-uploadinzeho video. Kimwe reka mbisoreze hamwe nubwo mutarabimbaza bakunda kuvuga ngo kora subscribe ndetse ukande no kunzogera cyangwa se bamwe bita bell. Ni ukuvuga ngo aho biba binatandukaniye umuntu akoze subscribe ariko ntabwo akanze kuri bell. Yego ni uploadinga video ashobora kuyisanga kuri afunguye application YouTube ashobora kuyisanga kuri home ya video kubera ko yakoze subscribe, ariko yakanze kuri bell noneho ahita abona notification wa muntu acya-uploadinga video kuri YouTube channel ye, ahita abona notification mo hejuru muri phone ye ko ya-uploadinze video. Ngira ngo naho hano bigiye binatandukaniye. So urakoze cyane. Ese noneho watubwiye kugira ngo umuntu abashe gukora icyo nakwita nka apply kuri YouTube ago aruko agomba kuba agize aba subscribe 1000 ndetse n'amasaha agera ku 4,000 kubera iki? Ibyo ngibyo wayobaza YouTube kuko ako nanone mu ruhande rumwe ngiye ko nagusubiza ni requirements zikenewe kugira ngo tube twaka-applyinga monetization, ariko tugiye deep sinzi ko twavuga ati wabaza nka YouTube. So hari abantu ba-uploadinga video bisanzwe bamara kwishira kuri YouTube channel yabo ugasanga imaze nk'amezi 3, 4, 5 ugasanga nta na views zirenga 50 bafite kubera iki? Aho ngaho biterwa na content, biterwa tuvuge ufite uri kumbaza ufite aba subscribers benshi cyangwa hari umuntu ufite aba subscribers benshi ya-uploadinga nayibone, ariko hari n'uba afite nanone aba subscribers bake n'ubundi aka-uploadinga nayibona. Aho ngo nimba afite aba subscribers bake birumvikana na audience afite, ariko nimba afite aba subscribers benshi ugasanga ya-uploadinzeho video ariko nagigeze views nyinshi, bijya bibaho. Hari igihe wa-uploadinga video ubundi akenshi tureba kuri recommendation, hajya wa-uploadinga video bitewe na video wa-uploadinze abantu nibayikunde kugira ngo YouTube ibe ya-recommendinga video yawe. Kugira ngo YouTube ibe ya-recommendinga video yawe nuko umuntu wa mbere arayirebye nta like aguhaye, wa kabiri arebye video yawe nta like aguhaye, wa gatatu ugeze ku bantu 100 nta wundi muntu uraguha like. Ango YouTube hari gihe ibona ko video yawe idakenewe ikayihwana n'iyirwi recommending. None aba subscribers bawe ugasanga ntago bari interested muri content yawe cyangwa se hari ibintu uvuze nshaka kugira ngo manze nkubaze. Ese akamaro ka like n'akamaro ka comment ntakahi kuri YouTube channel y'umuntu? Ikintu like ubundi ikintu likes na comment bigiye bimaze kuri YouTube channel nuko iyo umaze gukora like ndetse na comment YouTube nayibona yuko iyo video ikenewe none ikayirecommendinga. Kuri recommendinga ni reba ko akundi uba uri kureba video kuri YouTube cyangwa se ufungura application ya YouTube ugahita ubona video hejuru. Iyo video ubonye hejuru nagizaho kubera wowe nta nubwiza kubera ko wakoze subscribe, ahubwo YouTube yarebye ibone iyo video irakenewe cyane hiti recommendinga cyangwa se sinzi uburyo nabivuga mu Kinyarwanda. Gusa YouTube se ibimenye ite? YouTube ibimenya bitewe na likes ndetse na comment bashyizeho na like bashyizeho. Okay, aho ndumva byumvikana. Ese abantu batari buzuza abantu 1000 ndetse batari bajyana y'amasaha 2000 urababwira iki? Icyo nababwira uretse kumbwira tugakorana ubundi nkabazamura nta kindi kintu. Kuko ubikora ute? Umereza link ya YouTube channel yawe ubundi nkakuzamura cyangwa se nkakuboostinga, twe tubyita kuboostinga. Ese mubikorera ubuntu cyangwa murabigurisha? Ni akazi urumva iyo tuvuze akazi uhitazamo amafaranga. Mu bigaragara bwo naba agiye gutangira kuba munyakazi agiye gukora amafaranga cyane, niko bimeze cyane rwose.
So reka tube tuvuye ku byerekeranye na YouTube atubwiye yuko uramutse ufite ikibazo cy'aba subscribe cyangwa se watch time cyangwa se n'ibindi bintu bijyanye na YouTube bisanzwe ukeneye kugira ngo boosting channel yawe ushobora kumwegera turaza kubahereza inimero mubona aho hasi iyo niye umushaka wahita umubona. So reka dujye ku kindi gisata na kwita nka Instagram cyangwa se abageno kwita ngo ni IG yo bikora bite? Instagram ngira ngo nko mubizi mu Rwanda nta muntu uhembwa kuri Instagram. Bishatse kuvuga ngo Instagram nta monetize yayo dufite. Usanga abantu bari verified gusa nago Instagram mu Rwanda ihemba ngira ngo mwese murabizi kimwe na TikTok na Facebook mu Rwanda ntago ihemba ariko bitavuze ko ahandi hantu bidahemba. Ahandi hantu birahemba ariko mu Rwanda ntago birahagera. Uburyo bwo ushobora kwinjiza amafaranga kuri Instagram ni kwa kundi bakora ama live kuri Instagram ngira ngo ibintu by'ama gift nimba mukoresha TikTok na live ni kuntu bagura ama gift aho ngaho umuntu ukora live ashobora kuba yakinjiza amafaranga ariko naho biragoye cyane no kuri TikTok ni uburyo bw'ama ukora live bakajya baguhereza ama gift bakagura ama gift bakayaguhereza ariko ubundi monetization isanzwe ntagiba mu Rwanda ntayihari kuri Instagram ndetse na TikTok. Turakere kuri topic ivuga ngo ni gute nshobora kwinjiza amafaranga nkoresheje ibidukikije. Twaje guhitamo ko dushobora gukoresha telefone aho ushobora kufite smartphone ukaba ubasha creatinga YouTube channel ukagira ibyo uploadinga ukagira content ukajyushiraho inshuro nyinshi zigenda zitandukanye ukabwira abantu bakora subscribe n'uwaba ukeneye kugira ngo ugere aho ugera kugira ngo ube monetize waza kwegera JP yaza kubigufashamo nkuko mubona kuri nimero aho hasi waza kumwandikira kuri WhatsApp mukabasha kubyumvikana kugira ngo ube monetized ku buryo YouTube nayo yaje iguhemba. So atubwiye ko hano mu Rwanda kubyerekeranye na Instagram bishobora kuba idahemba ariko se kwara abantu bavuga ko habaho amafaranga abahate abantu bavuga ko aba amafaranga ni twabyita ni nko kwamamaza iyo wamamaza ufite umuntu nimba ufite tuvuge ufite aba followers ibihumbi nka 300 aho ngaho buri umwinfluencer wageze kuri cyane wamaze gufatisha aho ngaho company ziguha ama contract menshi cyane aho ngaho ni utangira gukora amafaranga ukamenya kuzajya uzamamariza gusa nta kindi. Ubwo tuvuge ko iyo ufite aba followers benshi n'amakampani aza gushaka kugira ngo nibura ngo ubashe kubamamariza ese kubona umufollowers kuri Instagram biroroshye? Ntago byoroshye ariko byose iyo ushaka ko tubigukora turabigukorera gusa ntago ari ibintu byoroshye byo bavuga ngo ureta wikorera ngo bite birangira kuko ushobora no kumara n'imyaka 5 ufite aba followers 500 urabizi n'abayirenza bafite aba followers 200 birashoboka cyane ariko ubishaka twebwe twabigukorera mu masaha mu gitondo ukabyuka usanga ufiteho n'ibihumbi 100. Atubwiye yuko atanga service yo gutanga aba followers kuri Instagram nawe niba udukurikiye ukeneye aba followers kuri IG mwabasha kogera TJP akaza kubigufashamo nakazi ko kubustinga niko kazi yakora ka buri munsi ndetse akora n'ibindi bigenda bitandukanye kugira ngo nibura nawe ubashe kugira abantu benshi bamenya ibintu ukora ushobora kuba uri umucuruzi ushobora kuba ufite izindi service zitandukanye ariko ukeneye ko abantu benshi batandukanye bamenya ibintu ukora harimo abakiriya batuma business yawe ikomeza kuraninga kugira ngo abakiriya rero ubashe no kubabona n'abantu benshi bamenya ibyo ukora nuko ugomba gushaka uburyo ugira aba followers benshi kandi ahangaha turi kumwe n'umusore ubishoboye ushobora kuguha aba followers mu gihe gito cyane. Ese ni iki wabwira abantu badukurikiye kubyerekeranye na service mukora tunanzura? Icyo nababwira murabizi ko muri iki gihe kugira ngo ubone amafaranga bisaba gushakisha ahantu hose kandi kugira ngo ubundi ibintu byinshi bibegereye ni social media ibintu mukunda gukoresha cyane ni social media ariko kugira ngo uzakoreshe nimba ukoresha TikTok ugasanga uyikoresha gusa nta mafaranga ubona nimba ukoresha YouTube ugasanga uyikoresha kugira ngo winezeze ntacyo byakugezaho uretse kuba uri guta umwanya wawe gusa. Mwebwe ni mushake ukuntu mwajya mukoresha social media mwinjiza amafaranga pana kwinezeza gusa. Ubu cyane ndabwira nk'urubyiruko atubwiye ko ushobora gukoresha social media winjiza amafaranga ndetse ese amafaranga arimo araboneka? Amafaranga araboneka muri social media cyane ngira ngo murabizi ko ari abantu benshi batunzwe nazo
nta kindi nibyo ngibyo nashaka kubabwira. Reka tugaruke gatoya kuri YouTube tunasoza. Ese kuri YouTube channel ni gute, ese range amafaranga abantu bakunda kubona bite n'ukuntu abantu bakunda kurebwa, ese yaba ari nk'amafaranga 500 ku munsi, yaba ari nk'ibiceri 500 mu kwezi, bihagaze bite kugira ngo n'umuntu ushaka kubyinjiramo kugira ikinye na YouTube channel runaka avuge ngo ahantu hari amafaranga cyangwa se naga hari amafaranga? Iyo wamaze kubona audience ufite na content channel yawe iri monetize, amafaranga urayabona menshi cyane, kuko ntago navuga ngo wenda ndakubwira ngo range ingana gutya, kuko mu Rwanda hari abantu usanga afata hagati ya hari abantu mu Rwanda usanga afata hagati ya miliyoni n'ibihumbi 500 ku kwezi, hari abantu usanga hari abafata hagati y'ibihumbi 300 na 500, 400 na 500, biterwa ubundi n'igihe tugezemo cyangwa se na content yawe ukuntu urimo kurebwa. Atubwiye ko amafaranga ahari ndetse atari n'abake, amafaranga ari menshi. Bajene mudukurikiye ndetse namwe abantu bakuru, muze rero mufungura ama YouTube channel mukorera amafaranga, namwe mubashe kubona amafaranga. Kudashoboye kubona aba subscribers, ama views ndetse na watch time, hano turi kumwe na TJ Piso. Tuzagaruka ku kiganiro cyacu ubutaha ku byerekeranye n'uburyo umuntu ashobora kwinjiza amafaranga. Ikiganiro cyacu nakagaruka. Ciao ciao, yari Empire TV Rwanda hamwe na